amateka ya Yesu mbega umugabo we nukuri mbega intwari mubabayeho n'abanza bawo hano ku isi ninde waruta Yesu reka nanuzabaho yavukiye mu kiraro maze aryamishwa umuvure w'inka ese kuko urukundo Yesu uri irembo ry'ubugingo abatuye isi bose bakeneye nanjye nzaririmba Yesu nzavuga iby'urukundo rwe Yesu imibereho yacu iramukeneye Yesu uri irembo ry'ubugingo abatuye isi bose bakeneye Abatuye isi bose bakeneye gukira
kira nanjye nsaririmba nzakubwira urukundo rwe oh Yesu imibereho yacira mukeneye